ati ibi bigombe kuba ari byo bintu bibabaje byigeze bibaye ariko umunsi w'abakundana tariki 14 z'ukwa kabiri mu 1961 yambaye ubusa akomerejwe cyane afite agahinda gakomeye mu mutima. Umugore wa Patrice Lumumba, minisitiri wa mbere wa Kongo Zaire, yunamiye urupfu rw'ubunyamaswa rwakorewe umugabo we. Uyu munsi tugiye kumenya amateka turi Kongo DRC, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri iyi nkuru turarebera hamwe ibintu isi yize, amasomo yavanye mu rupfu rw'uyu mugabo Patrice Lumumba. Uyu mugabo yishwe nk'uyu munsi, umunsi wakurikiye umugore we wari bagizwe umupfakazi yafashe urugendo ubundi ajya mu muhanda. Reba hagana hasi, hariya hasi nuko twahishe ubwambure bwe. Yari yambaye ubusa imihanda yose, gusa kwambara ubusa muri gakondo ya Afrika ntabwo ari ikintu cy'ubusazi mu by'ukuri. Ni ikintu gifatwa nko kwerekana ububabare n'uburibwe ufite indani muri wowe ndetse no kuvuma abaguhemukiye. Madame Pauline Lumumba, kwambara ubusa kwe bwari uburyo bwo kwerekana akarengane ndetse no kureba ko izina ry'umugabo we ritazasibama na gato. Nitwa Samuel Mugisha, menya byinshi kubera mu isi wigiramo amasomo y'ubuzima. Iyo niyo ntego bigano tukugeza hano buri cyumweru. Kora subscribe nona niba utarayikora ntuzajya uracikwa n'ibigano byacu mu gihe kizaza. Ikaze ni ibiki bibera mu isi. Yasaga n'uhamagara cyangwa se n'uhamagarira isi kureba uburyo iceceka cyane igihe ubuhemu bukorerwa abantu. Ikibabaje abishe umugabo we Patrice Lumumba bagumye badakozweho n'uwo ari we wese. Pauline Lumumba niko yitwa, yabayeho indi myaka aremerewe umutima kubera ikintu yambuwe umugabo we. Tekereza kurerera abana bawe mu isi yagerageje gusiba ku isi papa wabo ubabyara. Ntiyongeye gushaka umugabo, yapfuye mu 2014 bitewe n'amakimbirane uyu munsi ari muri Kongo. Ushatse wasengera Kongo ko yongera kubona umugabo nka Patrice Lumumba. Yari mu ntoki. Ni iki wakwigira ku nkuru y'akababaro nk'iyi uyu munsi? Kubera iki Kongo yaba yabonaga umugabo nk'uyu nanone nibura buri munye Kongo yakamwenyuye bifatika? Isomo ry'ubuzima. Rimwe na rimwe twisanga dukeneye abantu twigeze guterera inyoni. Gute? Patrice Lumumba, premier ministre wa mbere wa Kongo, washyizwe mu nshingano mu kwa gatandatu mu 1960. Ngiyi inkingi ya mwamba mu kuva kwa Kongo mu butegetsi bwa gikoloni bw'Ababiligi yerekeza mu bwigenge ni Kongo. Lumumba Patrice mu 1958 nibwo yashinze ishaka rya mbere Mouvement National Congolais MNC, ahita naribera umuyobozi mukuru ishaka rya mbere muri Kongo. Nk'umunyepolitiki yashishikazwaga cyane no kubona Kongo yunze ubumwe ari imwe, ari igihugu kidashingiye ku bwoko cyangwa se uduce n'itandukaniro ryatwo. Imvugo ze zuje uburakari ndetse no guhagarara yemye imbere y'ubutegetsi bw'Ababiligi n'ubukoloni ubwabo. Ibi byamugize ikirangirire muri byose no kuri bose bigeze gushyigikira iterambere rya Afrika. Nyuma yo kuba premier ministre, Lumumba yahuye n'ibibazo bikomeye cyane by'ubutegetsi. Kubohoza no gutandukanya intara ya Katanga, intara ikize cyane mu by'umutungo kamere nk'amabuye y'agaciro. Ni urugamba rwari ruyoboye cyane n'uwitwa Moise Chombe, uwari umuyobozi cyangwa se uwari usa naho ahanganye nawe. Ingabo z'Ububirigi ubwo zageraga i Kongo gufasha kubohoza kwa Katanga, Lumumba yahise atabaza umuryango w'abibumbye ndetse na leta zunze ubumwe z'Abasoviete icyo gihe ashaka ubufasha. Ibikorwa by'uyu mugabo gukunda igihugu kwe ndetse no kwanga ubukoloni, ibi ni ibintu byazamuye umubare w'abanzi b'uyu mugabo. Abanzi ahubwo se abanzi b'abanyembaraga. Ibi byadusigira ihe somo ry'ubuzima. Patrice Lumumba yishwe tariki 17 z'ukwa mbere mu 1961, umwaka utuzuye neza igihugu cye kibonye ubwigenge. Ibintu yaharaniye mu kwicwa yafashwe n'ingabo za Joseph Désiré Mobutu. Uyu turamuzi twese, ahita ajyanwa mu ntara ya Katanga aho yashinyaguriwe ndetse ahita yicwa arashwe n'abasirikare b'abarashi bo mu ntara ya Katanga bari bashyigikiwe n'abayobozi bakomeye b'Ububirigi. Yarashwe amasasu bareba. Gusa ibyo ntabwo bitangaje cyane kuruta ibintu yakorewe ari mu ndege ajyanwa kwicwa. Mu bushakashatsi byagiye bigaragara ko ukwicwa kwa Patrice Lumumba kwari gufiswe mu kuboko cyane gukomeye na leta zunze ubumwe za Amerika ndetse na leta nk'iy'Ububirigi. Aba bombi bakoreshaga abanyekongo ubwabo bakora ibyaha, bikora mu nda, bihekura. Abanyafrika byabagendekeye gute? Ababiligi barabizi neza ukuboko kwabo ku rupfu rwa Patrice Lumumba. Patrice Lumumba kumwe n'abagenzi be b'abanyepolitike bahondaguye cyane bunyamaswa mu minsi yabo ya nyuma
cyane cyane babatwara berekeza Katanga aho bagombaga kubarasira. Urugero rwiza ni nko nyuma yo gufatwa Lumumba yabanje gufungirwa mu kigo cya gisirikare. Mu gutinya ko abasirikare baragira impuhwe cyangwa se bakagira ibyo bavugana, abamufashe bafashijwemo cyane n'abategetsi b'Ububiligi ndetse n'abategekaga muri Katanga bateguye kumwohereza Elizabethville, uyu munsi n'ahitwa Lumumbashi, aho ni mu ntara ya Katanga. Mu ndege bamutwara, inkoni zari nk'iz'akabwana. Joseph Okito, Maurice Paul bivuga ko bari kumwe n'uyu mugabo, bivuga ko bakubiswe bikabije n'abasirikare bari babaherekeje. Mu kugera muri Katanga barahohotewe bikomeye ndetse bakomeza gukubitwa bikomeye. Nk'urugero, abamukubitaga mbere y'uko bamurasa bamusabye, bamuhaye igipapuro cy'amagambo yamenyekanye cyane ye avuga ku bwigenge. Ni imbwirwaruhame yamenyekanye cyane kuri uyu mugabo, bati igitamiro gikanje kanje rwose. Rwose babikoze baseka cyane, ari nko gukwena no guseka intego ye n'imboni ze zo kubona Kongo ari Kongo yibohoye. Igitangaje cyane ahubwo ni ikindi kintu kibabaza abantu benshi, ni ukuntu cyangwa se ukuntu umurambo we n'ibisigazwa byawo byakoreshejwe. Mu kwa mbere tariki 17 mu 1961 Patrice Lumumba na bagenzi be bararashwe, bita binanzugwa ko kubwo kuba nta gituro kizafatwa nk'urwibutso kuri we. Uyu mugabo ntabwo yagombaga gushyingurwa. Umupolisi w'Umubiligi Gerald Sowete ndetse na bagenzi be bacukuye imva ubundi babataburura mu mva. Aba bagabo Patrice Lumumba na bagenzi be babakataguyemo ibice ubundi babashyira muri acide. Imibiri yose ubwo ibibaye muyonga gutyo. Intego iki gihe yari iyihe? Intego kwari ugusiba hose na byose byazaba ikimenyetso ku rupfu rw'uyu mugabo. Ibi wabyumva cyane kuko hasigaye iryinyo rimwe ryonyine, naryo ryasubijwe umuryango we. Ni inkuru yuzuye amagi n'ibyago mu buryo busobanutse neza, ndetse n'amasomo menshi kandi akomeye. Rimwe na rimwe abantu dukenera abandi twigeze gutesha agaciro. Uyu munsi Kongo ikeneye Patrice Lumumba kandi ikeneye intego yarwaniraga kugeza kuri Kongo. Bivuga ko urupfu rwa Lumumba ariyo soko icyaha cya mbere cyasize umuvumo kuri Kongo. Kongo igihugu kijegajega ariko kandi kinaniwe. Ni ikigero cyiza cy'abantu bigeze kurwanira ubwigenge no kugenzura imitungo y'ibihugu byabo, ubundi bagahora n'ingaruka zikomeye. Ntabwo yagenzurwaga n'uwari we wese mu gitwe ibihugu bikomeye ku isi. N'uyu mugabo uko yari amize yashishikariraga kwanga no gusubiza inyuma buri ngengabitekerezo ivuye hanze, haba iburengerazuba bw'isi cyangwa se iburasirazuba bwayo. Byose yabisemo kubw'inzira iterambere rya Afurika. Ibi nibyo byatumye ibihugu by'iminyembaraga mu ntambara y'ubutita birakara cyane. Abo n'Ababiligi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aba batinyaga cyane gutakaza imitungo itagiranwa itabye mu butaka bwa Kongo. Kenshi batinyaga gutakaza uranium ikoreshwa cyane mu ikorwa ry'ibitwaro n'ibisasu kirimbuzi. Ni inkuru yagiye igaragaza kenshi ko burya ibihugu byinshi byo muri Afurika nta bayobozi bifite. Ubwigenge bwabayeho ariko bwabaye nkaho ari uguhabwa ububasha n'abakoloni, hanyuma abanyafurika nabo biyemeje kuyoboka bagukurikiza ayo mabwiriza yabo nyine. Lumumba yashakaga ko Kongo iba igihugu gihamye kidashingira ku moko. Ibyo twayivuze, abantu bagombaga gufatwa no kubonwa nk'abanyekongo byonyine gusa. Kwica umuntu nk'uyu nyuma gato y'uko ubwigenge ubuhawe byashwanyaguje igitekerezo nk'iki. Ibinyacumi by'imyaka Kongo yahise yinjira mu butegetsi bw'igitugu bwa Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Mobutu yagiye ku butegetsi ashyizweho nabo mu burengerazuba bw'isi, ndetse ntabwo yigeze aha agaciro ibyo bya Lumumba. Umurage ibi byatanze ni igihugu kidahamye, kidafite umutekano ndetse n'ubufatanye buhamye. Ibyo abantu batari bazi ku rupfu rwa Lumumba nuko rwamuhinduye ikimenyetso cy'umuntu ukunda umwana wa Afurika, umugabo wanga abakoloni n'ibyabo, wanga cyane igihugu ko kiyoborerwa mu kindi. Uburyo yakubiswe, uburyo yashinyaguriwe, uburyo umubiri we washyizwe muri acide, ibi byose byasigiye abantu batari bake isomo rikomeye. Bibwira ko bakunda Afurika, babikoze bibwira ko kwari ugusibaho burundu Patrice Lumumba n'ibitekerezo bye gushyirwa muri acide. Ibi ariko sibyo sura byatanze, kubera ko uyu munsi Lumumba ahubwo byahaye ubwamamare ku buzima bwe, ku buryo ahubwo abantu bamwibuka nk'intwari ya Afurika, ikirango cya Afurika.
irindi somo rikomeye cyane kandi ku bantu. Abantu niyo bagerageza kugusaba ku isi uzabaho niba atari yo nzira yawe. Yishwe bidakozwe n'Abanyafurika ubwabo gusa, ahubwo ubutegetsi bw'Ububiligi ariko kandi n'ubutasi bwa Amerika bwari bubirimo. Iri ni isomo rigaragaza uburyo ibi bihugu byo hanze ya Afurika ubwabyo biba bifite ukuboko ndetse no kurimbura cyangwa se ukuboko kurimbura mu gushyiraho ishusho y'ibihugu bya Afurika. Abanyepolitiki b'Abanyafurika bagiye batangwamo ibitambo rwose mu buryo bugaragara. Ibi byagiye bigira ingaruka zikomeye ku bihugu byabo. Abanyekongo uyu munsi n'abasesenguzi bemeza ko urupfu rwa Lumumba rwasahuye Abanyekongo ububasha bwo kubasha kwigenga no kubaho bo ubwabo, kuba batera imbere ariko kandi no kuba baba igihugu cyunze ubumwe, byose biratakara. Ni umugabo wifuzaga ko ubutunzi bwa Kongo bwajya bukoreshwa mu kungukira abaturage b'igihugu aho kuba ibindi biri kure y'ibyo. Gusa ibyo byarengejwe amaso. Ibinyacumi by'imyaka birashize igihugu kiri mu makimbirane kijigajega, ruswa yarakimunze. Ibi byose byakurikiyeho bigaragaza ingaruka zo gutakaza Lumumba kuri Kongo ubwayo. Kongo iramukeneye uyu munsi, ariko se wamukurahe? Umuyobozi ufite intego naho yifuza kugeza igihugu, wifuza kunga ubumwe igihugu cyose, gusa byasenywe byose biri uko bifata imizi. Mwakoze kudukurikira, turasoje. Hano tukugezaho ibiganiro by'ubwenge, inkuru zigezweho n'amasomo y'ubuzima. Tumenya byinshi kubera mu isi. Niba tukiri kumwe wakoze ikiganiro, manuka munsi iyi video ukore subscribe niba utarayikora. Andika ijambo rigira riti doreza ibindi, nanjye ndashyiraho agatege dushobora kubahereza ibiganiro byinshi byiza nk'ibi ngibi. Nibagiwe guhereza ikiganiro like kuko kigira ku bantu benshi, uragisangiza abandi. Nitwa Samuel Mugisha, ndabakunda mwebwe mushyigikira. Reka dusubire gutaha.